turabasuhuje mu izina rya Kristo. Amahoro n'ubuntu bwa Mwuka bikomeze biganze, kandi duhaye ikaze buri muntu wese wakoze subscribe hano kuri yacu Joshua TV Rwanda. Turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Niba utarayikora ni karibu gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugereraho igihe. Ikindi ujye uduha comment kugira ngo tumenye uko tubikosora n'ibyo tukora, twereke yuko unadukunda ukora kuri like. Ntacyo bitwaye. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Hanyuma tugeze muri uyu mwanya Imana yongeye kuduha wo gusenga, umwanya Imana yongeye kuduha wo kugira ngo twongere kugirana nayo ubusabane. Uyu mwanya mbere yuko dukomeza turaza gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Zaburi, ibice 70. Turasoma ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Igitabo cya Zaburi ibice byaho ni 70. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga natebuka unkize, Uwiteka tebuka untabare. Abashaka ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni bamware. Abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma, bagira igisuzuguriro. Abambwira bati aha basubizwe inyuma kubw'isoni zabo. Imana y'amahoro ikomeze kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nshuti wowe udukurikiranye, nongeye kwiyumvamo muri aka kanya kugira ngo dufate umwanya wo gusenga. Muri iyi minsi, muri ibi bihe, Satani ari gushaka gutera ibitero byinshi ku bantu benshi kugira ngo abasubize inyuma, kugira ngo abarwanye. Ariko Imana impaye ubuhanuzi bwawe. Imana yo mu ijuru impaye message yawe. Irambwira ngo ibyari biguhagurukiye byose bisubijwe inyuma kubw'isoni zabyo. Haleluya, haleluya. Imana irimo inyerekera ijambo byatumye ntekereza uyu mugabo waryanditse ari we Dawidi ngo yarebye abantu ni benshi bamugose. Nubwo ari umwami abona ntawe yatakira. Nubwo afite ubutunzi abona ubwo butunzi ntacyo bwamumarira. Nubwo umugabo ukomeye abona ntacyo mumarira. Dawidi ngo arangije aricara agira igitekerezo, areba mu butunzi nta kintu na kimwe cyamufasha, no mu bantu benshi bamuvuyeho. Dawidi aravuga ngo nta wundi nasigarana nawe usibye Imana ya yindi yankuye kure, ya yindi yankuye mu ishyamba, ya yindi yandinze idubu n'intare, ya yindi yandwaniriraga na n'ubu ikindwanirira. Dawidi aravuga ngo abantu naho bagenda ariko iyandemye, iyampamagaye, iyamusutseho amavuta iracanyumva. Haleluya. Dawidi ngo aravuga ngo Mana tebuka unkize. Yari amaze kubona abanzi bamugose, yari abonye ibigeragezo bimugose, yari abonye hirya no hino nta nzira. Aravuga ngo Mana tebuka unkize, Uwiteka tebuka untabare. Abashaka ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni bamware. Abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma, bagira igisuzuguriro. Abambwira bati aha basubizwe inyuma kubw'isoni zabo. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Nshuti yanjye, Imana iyi message yambwiye ngo ngubwire ngo niyije kugukiza. Ni Imana itebutse kukugirira neza, ni Imana ije kukurwanirira. Nta wundi watakira. Ba nyokorome ntacyo bakumarira, ba so wanyu ntacyo bakumarira. Hari igihe wanabibabwira bakakumvira ubusa, hari igihe wanabibabwira bakaguseka. Ariko Dawidi aravuga ngo nubwo abantu ntababona, aravuga ngo Uwiteka we tebuka untabare. Ese uri gusa nde wowe muri ibi bihe? Uri gutebutsa urubyaro rwawe kubera ko wabyaye neza? Niwaba uri gutebutsa abakomeye mu miryango yanyu ukababwira ngo ndapfuye mu ntabare, mutebuke mu ntabare? Niwaba uri gutebutsa amafaranga yawe kuko uzi yuko yabitse kuri konte, waba uhuye n'ikibazo ukabona amafaranga yawe azakora ibintu byose? Ariko Dawidi ntabwo ari uko yabibonye. Amafaranga yari afite n'icyubahiro yari abifite, ariko aravuga ngo ibi ntacyo byamarira Imana itagize ikikora ku buzima bwanjye. Aravuga ngo Uwiteka we tebuka unkize, Uwiteka tebuka untabare. Haleluya, haleluya. Reka nkubwire, nta wundi wagutabara bikamenyekana, nta wundi wakurengera bikamenyekana. Umwami w'abami niwe ugira icyo akora kandi akanagikomeza. Dawidi aravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni bamware. Abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma. Uzi ko arashimira kuburara kwawe,
abantu bishimira kubwirirwa kwawe. Iyo wagize ikintu ubona baravuga ngo wapi, iyo bumvise wagize icyo ubura baravuga ngo aho aha, iyo babonye uri mu rugo wicaye baravuga ngo okay. Ntabwo bishimira ko wava mu rugo ngo ugire ikintu ukora, ntabwo bishimira ko wabona akazi cyangwa se ngo ugire ahantu uva cyangwa ugera. Bahora bakwifuriza ibibi gusa, bahora bakwifuriza inyatsi, bahora bakwifuriza kurogwa, bahora bakwifuriza bya bindi bitagira agaciro. Ariko Dawidi aravuga ngo abo bose ntabwo mbitayeho, nubwo baba banyifuriza nabi. Abwira umwami w'abami ari we abwira byose, aravuga ngo abishimira ibyago byangizwa inyuma bagira igisuzuguriro. Muri aya masaha nta bintu wabwira bigasubizwa inyuma bikagira igisuzuguriro. Amagambo yavuzwe ku buzima bwawe ntabwo wayabwira akagira igisuzuguriro agasubizwa inyuma. Abicara mu nama utabararitse bakakuvugaho ntabwo wategeka wasaba bikabaza inyuma bakagira igisuzuguriro. Iyo ndwara se yo yari yihaye karibu, ntabwo wasenga Imana ikayisubiza inyuma ikagira igisuzuguriro. Muri uyu mwanya Uwiteka Imana abigire igisuzuguriro mu izina rya Yesu. Hari turi kumwe ubawe n'undi, Imana irimo imbwira ngo uhereye kunyumva, iyi ndwara iri buze kuvaho. Iyi ndwara ntabwo uri bwongere kuyumva. Wowe wabonaga nta buryo, wowe wabonaga nta nzira, Imana igiye kuza kwihesha icyubahiro ku buzima bwawe. Imana igiye kuza gukora ibidasanzwe. Imana igiye kuza kwitamurura mu izina rya Yesu Kristo. Uburinzi bw'Imana bugiye kugaragara. Hari umuntu wacumujwe n'uko Imana yamubwiye inzu, none umwaka warangiye atayibonye, ari kuvuga ngo ntabwo nzi niba Imana yaravuganye nanjye. Iyo niyo yavuze. Tegereza wizeye. Imana irinda ijambo kandi ikarinda n'uwo yaribwiye. Ndimo ndumva imbaraga z'Imana zikorera ku bari bateneburitse. Ubwiza bw'Imana buraganje muri uyu mwanya. Muri aya masaha hari ijwi waciriye, ibyo wari waratakaje by'agaciro biraje. Ineza y'Imana ikugarutseho, ubwiza bw'Imana bukubayeho, umugambi w'Imana ugezweho ku buzima bwawe. Niba uri kunyumva aho wicaye vuga ngo haleluya. Imana yo mu ijuru inyuranije amaboko y'ibitavuga Imana ku buzima bwawe. Ni Imana igutabaye kandi ni Imana iburijemo imigambi y'icakura kugira ngo idasohoza imirimo y'amaboko yazo. Murongo wa 4 haravuga ngo abambwira bati aha subizwa inyuma ku bw'isoni zabo. Ni ukuri hari abantu bafana kuba bawe, hari abantu babaye abafana kubera kurira kwawe, hari abantu babaye abafana kubera amagambo mabuhoro ubwirwa, ngo abo bose bahora bari kuvuga ngo aho ngo basubizwe inyuma ku bw'igisuzuguriro cyabo. Ibyari bigufasheho ijambo ijuru ryanzuye, yuko ryo rigiye kubifataho ijambo. Ibyakumenyeraga ijuru ryabyanzuye, muri aya masaha nabyo bigiye gukorwa n'iso. Imana igiye kuza kukurengera, Imana igiye kuza kukwambika imbaraga. Imana izanye ubudahangarwa ku buzima bwawe. Imana yaje irakurengera. Ibyo byose byari byarihumbiye abafana ku buzima bwawe, ije kubicecekesha mu izina rya Yesu. Ibyo byose byari byarigize ibifatika iby'agaciro, Imana igiye kuza kubikoraho. Bigiye guta ijambo, bigiye guta ibaba. Imana ivugana nanjye yambwiye ngo hari abantu bari barahagaze muri bizinesi zabo, kandi urusaku rw'ababafana rwari rubaye rwinshi, bavuga ngo ntabwo bazongera kwegura imitwe, ntaho bazagera, bazapfa ntacyo bigejejeho. Ije kuburizamo ayo magambo yose, iyo rivuganye nanjye ngo ntabwo uko abantu batekereza ariko bimeze. Ije gusubiza inyuma ibyari biri kufana, ije kubisubiza inyuma ku bw'isoni zabyo mu izina rya Yesu Kristo. Waba wizeranye nanjye? Tukadusenga tubwire Imana igira ibyo ikora kandi igira ibyo ikomeza kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Data, mu izina ryawe rikomeye turagushimye, turaguhimbaye, tugushimiye neza n'ubuntu bwa izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uyu mwanya urakoze ko hari ibyo usubije inyuma, uyu mwanya urakoze ko hari ibyo ukoze kandi bidasanzwe, uyu mwanya urakoze ko hari aburengeye. Uyu muntu wari uri kubabazwa n'umugongo arakize, uyu wari ufite umutwe udakira abonye ubuzima, uyu wari wishwe n'ubushomeri Imana umuhaye akazi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ngaho bikomeye Data, komeza urwane kandi urushye, maze igihe cyose duhure tuvuga amashimwe yawe y'ibyo wakoze kugira ngo izina ryawe rikomeze ryamamare. Ngaho rero komeza tugire neza kandi ukomeze kuturwanirira. Byose twizeye ko ubikoze nk'Imana.
kandi twizeye yuko ubikoreye kwiyubahisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, imbaraga n'amavuta. Abakomeje gukurikira Joshua TV Rwanda, niba utarakora subscribe ni umwanya wo kuyikora, kandi ukore na share bisangiza abandi. Imana ibahe umugisha. Mwari kumwe nanjye Pastor Joshua Gasigwa. Shalom, shalom.